ndamutse bakunzi ba Pamakio TV mwembe mukomeje kudukurikira umunsi ku wundi yaba hano kuri Pamakio TV cyangwa se ku rubuga rwacu rwo pamakionews.com uko dukomeza kugenda tubagezaho tubagezaho uburyo igikorwa cya Miss Rwanda kirimo kiragenda umunsi ku wundi utitamo Nyampinga ubeye mu Rwanda 2019 n'ikintu muri iminsi kimaze kwigarurira abantu hano mu Rwanda mu buryo budasanzwe kurusha indi minsi yose yagiye ihita. Noneho nk'uko dukomeza kubagezaho amakuru atandukanye muri iki gikorwa cyo guhitamo cyangwa se gutora Nyampinga w'u Rwanda 2019 kuri umwe mu minsi y'amakuru y'uko nk'uko benshi bahabwa amahirwe cyangwa se bakomeje gutora nk'uko twagiye tubibona kuko urubuga rwa Miss Rwanda rwa bagiye bitugeza uburyo amajwi agiye ahagarara cyangwa se agiye ahagaze bitewe n'uburyo abantu barimo baratora umubikiye ko zabera Nyampinga. Ibyo ni ibintu bisanzwe turabizi neza kandi ko iyo ikintu cyose kijyanye n'u Rwanda ari abaturage bakihitiramo kwa abantu bagiye batura cyane mu buryo bugaragara hajya hatorwa Niseneza Josiane ko ari we abantu bifuza ariko ku nkuru ibabaje cyane abafana be ndetse n'abamukurikira bya hafi nuko Miss Niseneza Josiane atabaye Miss Josiane ntabwo ari we wabaye Miss ahubwo ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda rikagiye gukanwa n'undi mukobwa bari bahatanye muri iri rushanwa rya Nyampinga. Niseneza Josiane nk'uko yakomeje gutangaza benshi ndetse yigarurira imbuga zigiye zitandukanye hano mu Rwanda kubera uburyo ajya kumvwa n'abaturage kuri ubu ngubu ahubwo yirukanye ikamba rya Miss Popularity. Miss Popularity niryo kamba Josiane afite ariko naho ijya Nyampinga w'u Rwanda ntabwo yigeze abasha kuritsindira. Ubu ngubu noneho Miss Rwanda cyangwa se umukobwa wegukanye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda akaba yitwa Mwiza Migano akaba ari we wegukanye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda uyu mwaka wa 2019. Nuko dukomeza kubana namwe umunsi ku wundi mbifuje gukomeza kurikana kama kete umunsi none weza tubageza amakuru azambuye yose hano kuri pamakionews.com na hano kuri pamakio tv. Nuko abure kudusura buri munsi.